twubake umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPRO. Turasuhuje mwese mukurikiye gahunda za televiziyo y'u Rwanda. Tubahaye ikaze mu kiganiro twubaka umuryango nyarwanda. Nk'uko bisanzwe ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF. Twubaka umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF. Nk'uko tubizi mu muryango nyarwanda burya umwana w'umukobwa ni nyampinga. Niyo mpamvu mu gihugu cyacu hakorwa ibishoboka byose kugira ngo uyu mwana w'umukobwa agire ubuzima bwiza, agere ku cyerekezo aba yarihawe, ahabwe uburenganzira mu bikorwa byose bitandukanye, kandi hakumirwe ikibazo cyose yahura nacyo. Kuko burya iyo ufashije umwana w'umukobwa uburebye kure, uyu niwe uzahekera u Rwanda ejo hazaza. Nk'uko mubizi mu gihugu cyacu ndetse no ku isi hose, buri mwaka hizihizwa umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa. Ni muri urwo rwego Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF, Komisiyo y'Igihugu y'Abana NCC hamwe n'abafatanyabikorwa batandukanye bateguye umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa. Mu gihugu cyacu ukaba warabereye mu Ntara y'Iburasirazuba, mu Karere ka Rwamagana, mu Murenge wa Fumbwe. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ikaba igira iti: ndifuza ejo hazaza heza, mpisemo kurinda ubuzima bwanjye. Twahisemo kwizihiza uyu munsi ku nsanganyamatsiko benshi bamaze no kuvuga cyangwa se bamaze no kumenyera tuzakoresha muri uyu mwaka wose, yitwa cyangwa twise ndifuza ejo hazaza heza, mpisemo kurinda ubuzima bwanjye. Iyi nsanganyamatsiko twayihisemo dushingiye ku nsanganyamatsiko yatanzwe ku rwego rw'isi igira iti: The Power of the Adolescent Girl Vision for 2030. Izi nsanganyamatsiko ziruzuzanya n'icyerekezo cya Leta y'u Rwanda ku byerekeye no guteza imbere no kurinda uburenganzira bw'umwana, harimo n'umwana w'umukobwa. Umwana uhagarariye abandi mu rwego rw'igihugu mu ijambo rye yavuze ko banejejwe cyane no kuba bafite umunsi bahariwe. Akomeza avuga ko byagaragaye ko hariho abana b'abakobwa bitwara neza. Avuga ko abandi bakwiye kubabera urugero rwiza bakigira kuri bagenzi babo bitwara neza. Byagaragaye ko mu Rwanda hari abana b'abangavu benshi bashobora kwitwara neza, nyamara ntibisobanuye ko baba batarahuye n'ababashuka, ababagira inama mbi ndetse n'ibindi. Kuba rero bagira ubwo butwari nuko baba bafite intego bagenderaho mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ibyo bigaragarira kuri benshi barangiza amashuri mu byiciro bitandukanye kandi bagatsinda neza, abakomeza mu mashuri makuru na za kaminuza, abajya mu mirimo n'imyuga bitandukanye, bityo bakaba bafite uruhare runini mu iterambere ry'igihugu. Twaganiriye n'abana b'abakobwa batandukanye batubwira zimwe mu nzitizi bahura nazo zishobora gutuma batabasha kugera ku cyerekezo cy'ubuzima baba barihaye. Imbogamizi abana b'abakobwa bahura nazo harimo kutamenya kwiyakira. Ntibamenye ko ari abakene, niba ari umukene ntamenye ko ari umukene. Agashaka kugira ngo agire nk'ibintu abona kandi atabasha kubyigurira. Ubwo rero iyo ahuye n'umuntu ushobora kubimugurira ahita ahura n'ubimugura nyine agahita yemera akabyakira. Abana bava mu miryango yishoboye bajya mu ngeso mbi, bakaba babiterwa maybe na group barimo, characters bafite zikabafata, none bakumva ibyo bakora nibyo. Kubera ino generation turimo kugenda ducenginga day by day. Imbogamizi zo navuga ko ni nyinshi, ariko cyane cyane ibintu byose bituma wenda adashobora no kugera ku cyo yateganyije ni ukutigirira icyizere. Kandi nicyo kintu cya mbere umukobwa wese yakabaye agira kugira ngo bimufashe no kwirinda ibyo bishuko byose byamushuka, akigirira icyizere kandi akumva ko azagera ku ntego yihaye. Twaganiriye n'ababyeyi batandukanye batubwira uko barera aba bana b'abakobwa kugira ngo babafashe kugera ku cyerekezo baba barihaye. Batubwira ko ariko bitanoroshye kubera ko hari imbogamizi zimwe na zimwe bahura nazo.
ubundi ingamba zikomeye zo gufasha umwana kwirinda ikibazo nk'icyo, umwana umugira inshuti kuva akiri muto, umwana akamenya ko umukunda, akamenya ko umukurikirana, akamenya ko uri hafi nawe. Ababyeyi benshi mu Rwanda usanga bagirana ibibazo n'abana bakabukora bihisha, baragaragaje ishusho ko atari inshuti ariko umubyeyi, cyane cyane umubyeyi w'umupapa yagombye kuba inshuti y'umwana w'umukobwa. Abahanga bavuga ko umubyeyi w'umupapa ari umukunzi w'umwana w'umukobwa wa mbere. Se iyo yagize papa utamukunda, papa utamwegera, papa utamugira inama, na wa mugabo niko amufata. Iyo yamugize papa ahunga, so kugira ngo rero dukize abana bacu ibyo, ni ukubagira inshuti, ni ukubegera, ni ukubaganiriza, kubereka ibibazo biri mu gutwita akiri umwana, ukamwereka amahirwe bimubuza ko bimuvutse aho yakabaye agera, ukamwereka ko atari byiza. Icya mbere numva twafasha abana bacu kugira ngo bagere kuri iriya ntego mu by'ukuri abana b'abakobwa bihaye yo kuvuga ngo barifuza kugira ejo heza hazaza, bakunda ubuzima bwabo. Kubibafashamo rero icya mbere hari ibintu yenda nka bitatu bine numva twabakorera, ariko icya mbere gikomeye ni ukubaha uburere bwiza. Kuko iyo umwana akuze abona ise yiyandarika, iyo umwana akuze abona nyina yiyandarika, yumva ko ari byo koko byakabaye bikorwa nawe arabikurikiza. Ni hahantu usanga bahita bavuga ngo teri peri teri fisi cyangwa teri fiye teri mera. Ikindi cya kabiri yenda ni ukubereka orientasiyo y'ubuzima, ukamufasha guhitamo ikiza n'ikibi. Umwana iyo umweretse ko kumwitaba ari byiza ariko. Icya mbere kibi mbona kibangamiye abana ni tekinoloji. Uragura televiziyo ukayisigira umwana w'umwadoresa ufite imyaka 14 n'5, ukazasanga yaragiye azana kuri flash filime za pornografike ariho arazireba. Cyane wa muri filime nawe ari warakika. Ngiye nk'uburyo nkoresha ndera abana banjye, bisaba kwegera umwana, icyo nicyo cya mbere, ukamwegera ukamugira inshuti yawe. Iyo umaze kumugira inshuti yawe, icyo gihe akantu kose abonye araza akakubaza ati se mama iki n'iki bigenda gutya koko. Urugero rwa hafi, hariho nk'igihe nk'umwana w'umukobwa yageze mu gihe cyo kuba umwangavu azana ibiheri byinshi mu maso, bagenzi be bakamubwira bati kugira ngo ibyo biheri byawe bikire ni uko ugomba gukora imibonano mpuzabitsina n'umuhungu. Umwana rero yabyumvise nk'icyo gihe waramugize inshuti yawe, ahita aza akakubaza ati se mama koko ibi biheri bizakizwa n'uko nzakora imibonano mpuzabitsina n'umuhungu. Ababyeyi twaganiriye bagize ubutumwa batanga ku babyeyi bagenzi babo ndetse no ku bana b'abakobwa. Ababyeyi bagenzi banjye, ubutumwa nabaha ni uko twafatanyiriza hamwe tukiyegereza abana bacu cyane cyane, kandi tukabasha kubaganiriza, tukabasha kumva ibitekerezo byabo, tukabaha umwanya, tukirinda shuguri z'ubuzima tuba turimo ngo mu gitondo wagiye ku kazi mu kanya urajya hari n'ababa biga, nimugoroba urajya kwiga ufite inama ufite iki, ugasanga umwana w'umukobwa nta gihe gihagije nibura nka rimwe mu cyumweru cyangwa se kabiri mu cyumweru umuhaye kugira ngo wumve igitekerezo cye, kugira ngo wumve intumbero afite, nawe umufashe kugera kuri iryo terambere umwana aba yifuza. Abana ubwabo nababwira ko ejo heza haba ari heza rwose, bubige bagire uburere bubaha ababyeyi bakora ibishoboka, birinde ibyo bibi byose, bagendere muri kirazira, bagendere mu ndangagaciro za Gikristo za kirazira, ibindi ubuzima bwiza buri imbere. Ku babyeyi rero bashuka abana badadishuga abana bishuga, bariya abantu mu by'ukuri ibyo bakora ni amahano, bumve ko Leta ibabona kandi ishobora kubahana, banatekereze ko nabo nk'ababyeyi bafite abana, bibaze igihe nabo haba hari gushuka abana babo. Abana b'abakobwa bagize ubutumwa baha bagenzi babo. Ubwiza utihesha agaciro ni iki? Ntacyo. Reka mbahereze inkuru y'ubuzima bwanjye. Nkiri mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, nakunze kuba nkundwa n'abagabo bakuru ndetse n'abahungu bashaka kugira ngo ndyamane nabo. Ibyo ntabwo byigeze bivana ku ntego yanjye. Nibagiwe abashoferi, abakomvayeri, abamotari ndetse n'abandi bacuruza mu mabotike bashaka kugira ngo turyamane, maze ngo ubu bwiza bwanjye bugire ubusa. Ibyo narabyanze, naravuze ngo ndi umukobwa w'umunyarwanda, ndi Nyampinga kandi mfite intumbero yanjye.
niyo mpamvu navuze ngo ibyo byose kugira ngo bimvane mu murongo wo kugira ngo ngere ku ntumbero yanjye ngomba kuvuga hoya bakobwa muri aha yaba ubukene yaba ihohoterwa ndetse n'ibindi hungabana ryose waba waragize nta kimwe cyakubuje kugera ku nzozi zawe bakobwa bagenzi banjye ibibazo twirirwa duhura nabyo hanze angahe cyangwa ibishuko ni byinshi pe ariko ikintu cya mbere ni ukugira ibitekerezo byiza ukumva yuko hari icyo ushaka kugeraho mu buzima ugahindurira amateka ababyeyi bawe nawe ukihindurira amateka duhura n'ibibazo byinshi yego ariko ushobora kuba wavuga hoya ukabyirinda kandi ejo hazaza hawe hakaba heza niba uri umukobwa ugomba kugira intego kandi iyo ufite intego ntabwo wemerera icyiza cyose kugira ngo ukemere cyangwa se ngo kikuvane ku ntego yawe ahubwo uhora utumbereye ku ntego yawe rero nk'abakobwa ndumva uri umukobwa wese aho yaba ari agomba kugira intumbero ye kandi akirinda icyamushuka cyose cyamuvana mu murongo icya mbere nifuza yuko tugira twese ni inzozi inzozi ziguhereza imbaraga zo kugira aho ugera kuba wumva ko hari ahazaza ufite rero bifurije kugira inzozi nziza ikindi ni imvugo ebyiri nkunda cyane ngo ntarirarenga it's never too late nugira ibibazo cyangwa ukumva ucitse intege ujye wisubizamo akanyabugabo uvuga uti ntarirarenga mu gihe nyiriho ntarapfa ndacyafite amahirwe ikindi cya gatatu mu byo dukora byose ndifuza yuko twazajya dutekereza ku hazaza ukavuga se ibyo nkora ubu ngubu nzabyishimira ni nkecura ese nzishimira kureba ubuzima bwanjye ngo naciyemo nkiri muto nkishima iyo wumvishije hari ikikubabaje banza uvugane n'umubyeyi wawe kuko hari igihe usanga umubyeyi umutinya utamusobanurira uvuga uti nimubwira iki ngiki arambwira iki ariko umubwiye ahita yumva uri umwana we nta wundi wakibwira so yahita yumva icyo umubwiye nawe atacyumvishije ubwo se yaba ashaka kumva cyane nta mpamvu n'imwe yabaho yatuma abana bafite aya mahirwe yose bayavutswa n'abashaka kubashuka nagira ngo ariko nibutse nanone nk'uko tumaze igihe tubivuga inzego zitandukanye zibivuga hari amategeko ntabwo tuzihanganira ntabwo byemewe turagira ngo dusabe ariko tunabwire kuko usaba ukora ibyiza ariko ukora nabi ngira ngo turagira ngo twongere tumwibutse yuko guhohotera umwana utaragera igihe cyo kugira ngo yifatire ibyemezo ukamushuka ukamushyira muri izo ngeso mbi ukaba watuma ubuzima bwe buhagarara nta uzabikwemerera inzego zose ziyemeje kukurwanya mubyeyi umwana ni impano idasanzwe imana iba yaraguhaye mu kazi kenshi ufite gerageza umushakire umwanya muganire umumara amatsiko y'utubazo twinshi aba yibaza ikindi kandi reka akugire inshuti ye ya mbere bityo nawe bizagufasha kubasha gufasha umwana kugera ku cyerekezo cy'ubuzima bwe bana b'abakobwa namwe nimwige guhakanira abo bose bashukisha impano zitandukanye kuko bagamije kwica ubuzima bwanyu bw'ejo hazaza ikindi kandi nimumenye ko ubuzima bwanyu buri mu biganza byanyu mwakoze cyane kuba natwe mu kiganiro cy'uyu munsi mugire ibihe byiza kandi imana ibarinde twubake umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango mije pro